Izina Jazila. Jazila ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Icyarabu aho risobanura ikirwa cyiza. Rikaba ryaratangiye gukoreshwa cyane mu mwaka w'1800, aho ryamamaye cyane mu bihugu bikoresha Icyarabu, cyane cyane muri Arabia Saudite. Abakobwa bitwa ba Jazira usanga ari abantu bakunda amahoro, bakaba ari abakobwa bakunda kugira neza kurenza ibindi bintu byose. Ni umukobwa ugira umutima mwiza, ku buryo mu buzima bwe bwose asanga umuntu uzi kwita ku bandi cyangwa se kugira neza ari umuntu ntagereranywa. Ni umuntu udashobora gucika intege ku bantu be, kuko aruhuka ari uko ibyo abashakaho byose abibonye, kandi akaba ari umuntu uzi gutanga urukundo neza neza rwuzuye ku muryango we, ku bantu bose bamuri hafi, ndetse no ku bantu bose ashobora kwitaho. Jazira aba ari umukobwa ukunda gufata inshingano cyane, kuko usanga mu byo akora ashobora kujya gukorera ubukorerabushake kugira ngo abashe kwerekana itandukaniro. Aba ari umukobwa wizera yuko ku isi hashobora kuza impinduka nziza. Ntabwo ajya yumva yuko ibintu bizaguma uko byahoze, cyane cyane noneho iyo ari ibintu afata nk'ibibi. Jazira aba ari umukobwa urangwa no gukunda inshuti ze ndetse n'abandi bantu bose bamuri iruhande. Usanga yuko abitaho cyane, akagerageza kubafasha uko abashije, nta kintu na kimwe yikinze. Iyo hari ibitagenda neza, uyu mukobwa ahora ahangayitse ashakisha uburyo byagenda neza, kandi byose binyuze mu mahoro. Kubera gukunda amahoro, Jazira ahora yirinda icyamushyira mu makimbirane n'inzangano. Ntabwo ashobora kwishimira ikintu gishobora kuba cyamubuza umutekano. Mu bijyanye n'urukundo, ibintu byose abanza kubyigaho mbere yo kubibona. Ntabwo ajya apfa guhubukira ibintu. Jazira iyo yagukunze, gukundana n'ibibi byawe byose. Ntabwo yakwanga kuko wagize ikibazo, nubwo cyaba gikomeye kuguma hafi, kandi rwose akanagufasha kugikemura. Uyu mukobwa akunda abantu bagira isuku no kwiyitaho, ku buryo ahubwo icyo ngicyo ari cyo kintu mushobora gupfa iyo mukundana, mbere y'ibindi byose ushobora kuba wamukorera utekereza yuko ari bibi. Uyu mukobwa aba ashobora kukwihanganira inshuro nyinshi iyo umubabaje, gusa iyo afashe umwanzuro aba awufashe bya nyabyo, ntabwo aba azisubira. Imirimo itandukanye Jazira aba yakora harimo gufasha, kwitanga ku bababaye, nko kuba yaba umuganga cyangwa se umwarimu, imirimo ya politike hamwe no kwita ku bababaye.